Tange meze neza tu. Ni gutya. What do we have? Mbona zageze umwana katari kuza araza saa ingahe bombo clap hangande menegereje iminota 30 Tukonchi. Vazindu. Abantu bari kumvugiriza nduru kunzu yanjye. Nyamuneka yeme mu nabare rwose. Ndebere ndatewe. Byagenze bite? Wowe waje ute mu nzu yanjye? Ahubwo ngenda babaza muje gukora iki hani wanje na Karuru. Kuva ryari ari kwawe? Aha hantu mpaguze hashize iminsi 3. Haguze. Wahaguze nande se kandi ari ngiye nyirinzu? Oya. Ko rero uyu mutipe amaze iminsi. Aha hantu mpamaze iminsi. Ahubwo yerajyaga mawe hasa mutipe noneho. Ariko se none ndamenya ari biki mwuka byara. Ahubwo ngenda bayigurishijwe nande? Ahubwo nge numvisha Karuru. Ngira ngo ni igisambo baje bafatiye ku nzu yanjye. Umuntu uri igisambo uko rero arizabusambo bwawe wagurishije ukanyuma y'inzoga umutipe amaze iminsi ubwo businzi impamvu. Nteze ninge wagurishe kandi ngenze nahisize n'iki. Inzu hase habaye iki kandi. Ukabona ejo buracyaragarutse. Uyu mugabo se we naguze inzu yanjye ahari. Singuye. Yarayiguze inzu rwose. Dore nayizaniyemo n'umugore. Singuye n'umugore narenze kuyizaniramo umugore. Inzu atari yanjye. Yegoye. Wazanye n'umugore. Dore nguyu umugore wanjye. Mu nzu yayiguze. Yayiguze nande rero ahubwo ugiye gusobanurira ibintu uko byagenze. Ahubwo uyu mugabo muganiriza ari yabanura iby'ibi bintu ubwo ndubizi. Reka mbisobanurire kuko nayakubiye yo narariye. Ubu ningisigaye narayiriye rwose. Uyu mugabo yaguze inzu ayigura n'umugabo bamwita Kadaterurwa ndabyibutse. Nawe uramuzi se ni Kadaterurwa. Terurwa ahubwo si inshuti yawe mwana nta nubwo bishoboka. Kadaterurwa ngurishiriza inzu. Ariko mana ya nsubiye guca inyuma arangije arayigurisha kandi nawe utabizi. Ndeka mbabwira narigikobeza nta namusi ahubwo ikigeretseho nta nubwo nigeze musigira inzu. Ngiye nasize nkinze inzu yanjye. None ngo ayigurisha yese ari ndumuhaye burengaze. Ibi bintu bigomba gusobanura. Jewe yarambi Kadaterurwa ubwe yarampamagaye ngarashaka kugurisha inzu. Ngiye mushakira umukiriya. Cyangwa waragiye arakubwira ati uzayingurishiriza. Cyangwa mugabo nasize ikinze. Uyu mugabo ashobora kuba ari igisambo. Ahubwo aje kunteka imitwe hejuru y'amafaranga yanjye natanze kure y'inzu kuko nta ubundi ufite ibyangombwa. Ufite ibyangombwa bye. Ahubwo ubu ngubu tureka no gutinda hano dukurikije amategeko. Zanura ibyemeza ko waguze ubundi tukwegurira ibyawe. Cyane bana tubisubize nyirabyo ubundi ibintu tujye mu bindi. Ngombwa. Ngombwa ariko rero nako urebye ibyo byangombwa ntabwo twabigendeyeho. Aba nabateka mitwe n'ingege yaguze inzu nande. Byangombwa ntabwo twabigendeyeho. Mwagendeye kuki? Jewe nagendeye kuba umugabo yarampamagaye akambwira ati ngiye mfite inzu yo kugurisha ndayigura. Kuntu ibintu bimeze jya mu nzu ubundi urebe ko nta kintu bakozeho buri bintu uko biri ku murongo uko wabisizemo ubundi tumwereke ikindi dukora. Wecondekera umugore
oya wewe utuza oya asigaye amategeko aragenderwa oya njyewe inzu ntabwo nayihara nibyanga birazamo n'imigeri warabitwaye ibintu bimwe na bimwe njyewe nibyanga birazamo n'inkoni urumva ko se muzi n'ikindi uyu mugabo nta nubwo azi no kwiba ibintu byanjye byose birimo urarokotse wambwa oya murandenganya wamugiga ihute nawe mukurikira nawe se ujya gusura umurango ugiye gusura sharikumbe inzu si niyi hari icyo mumbaza se nasubu ntacyo dukoze hano nta bintu by'ubusa biba nta bintu by'ubusa nasubu uyu mwana ubu ari mu murire tugutabaye ubu ari bumubwira gutya reka nyine mbabwire mbwira bari bumubwira nyine ibintu birikoze ntimwakoze se reka tuze tubarebere n'ubundi ubuse gahunda ni kwa kundi rata mukore subscribe comment share n'ibindi byose hanyuma ubundi mwebwe igikurikiyeho ngiye mundabwira abafana bacu ubwo ngiye muri make mbuze ubusa noneho mwebwe reka namwe tuze tubarebera kandi sibyo se